Reka mbasuze kandi mbifurize kugira ibihe byiza nana bayikaze mu nkuru y'urukundo rwa Zavy na Linda icyo cyakenda. Ubwo duheruka nagira ngo umuntu abyibuka neza ko Linda twasize aho biranye na Papa Liliane arimo gusaba Imana mu mutima ati Imana izamubarire byibuza izamukorera igitangaza azabone papa ye wa nyawe. Ubwo Papa Liliane yirirwanye mu rugo na Linda ubona yuko yamwishimiye cyane adashaka yuko rwose yanamuvira iruhande nako kandi ku mugoroba Papa Zavy yariciwe mu rugo muri saro ari kumwe na mama wa Zavy. Bari barimo baganira maze mama Zavy ati sungu bukama nizi yagiye he koko umuntu wagiye je akaba ataragaruka. Papa Zavy atubwo nyine yararambiye kuba hano. Mama Zavy ati nese akagenda atavuze cyangwa ngo byibuze atwake n'amafaranga ye bine bintu rwose birimo ikibazo noneho urabona ko narehema yabuze burundu. Papa Zavy ati byange ibyo birabareba nubundi muri bose nta numwe nabyaye. Zavy ugahitaza maze akicara maze ati Liliane sari hehe. Mama Zavy ati wakumva urimo kutubaza uriya mukobwa Liliane yavuga yuko hano hari se cyangwa hari nyina umushinzwe ubundi sura mushakira iki. Zavy ati ibyo nyine niko tuganiraho. Mama Zavy ati reka nze mukubwirira azi ahita sohoka. Papa Zavy ati rero Zavy nakoze iperereza ubu ngubu rwose by'uriya mugore byose ndabizi noneho rero ukuntu bimeze bambwiye ko nubwo atabyaye ariko afite umwana w'umukobwa nyine yareze rero ndumva uwo mwana w'umukobwa uwo mugore yareze ari we twazihoreraho. Nyagasi nicyo batari bazi nuko umwana w'umukobwa yari inde yari Linda cyangwa se Kamariza. Zavy ati ko numva si icyo gitekerezo atari cyiza papa kuba umubyeyi yarakoze ikintu ntago bivuze yuko twabihora umwana we. Papa Zavy ati hanyuma se ko yabeshye umugabo we nawe akababaza Anet kandi nta n'ikintu Anet yakoze. Zavy ati none se nk'uwo mwana we yabaziza iki koko ko atari nawe wanamubyaye. Ngiye rwose ndumva uwo mwana atanabyaye twamureka ahubwo uriya mugore akaba ariwe twakwishyuza ibyo yakoze. Papa Zavy ati se ubundi tuzamukorera iki. Zavy ati simbizi papa sinzi icyo twamukorera ku buryo azababara akajya twibuka ubuzima bwe bwose. Papa Zavy ati ariko rero buriya ushaka kubabaza umubyeyi ushaka icyo wakorera umwana we yabyaye niyo mpamvu ndi kumva uwo mwana we nubwo atamubyaye mu nda ariko yaramureze yamureze ari mutoya ndumva rero ariwe twababaza tukamukorera nk'ikintu cyazamubabaza ku buryo bose bizabarenga. Zavy ati ubwo ni nk'igiki. Papa Zavy ati Zavy we bindekere ndabanza menye neza ngo uwo mukobwa ninde ni muntu ki kugira ngo tuzamufatishe neza. Ubwo Liliane yaraje ari kumwe na mama wa Zavy nuko ati nari mwitabye mugabo mwiza. Mama Zavy atakarimi kuzuye mu buryarya ko rwose warakavukanye wa mukobwa we urinda wita umwana wanjye ngo ni umugabo wawe se uyowe yuko atakiriwe naguzi yuko ari uwa Kamariza. Liliane atari ko rero mu mategeko aracyari umugabo wanjye kandi Zavy rwose arankunda ntabwo yagira undi muntu ansimbuza. Papa Zavy atari kuzi yuko umaze kubona yuko ushira isoni wa mukobwa we ubundi ko naherutse uri umusazi wabaye muzima gute cyangwa nibyo yikoresha gasha ko nubundi ngo abanyabutare mwese muri abateka mutwe. Liliane ati byose atari ukubera Kamariza se uriya mukobwa ni umurozi niwe watumye rwose mba umusazi kugira ngo nyine abone Zavy niyo mpamvu ejo yavuye hano nkahita mba muzima. Zavy ati ese ubundi uri kubeshya kugira ngo urebe yuko wenda namureka njye nawe tugasubirana. Liliya nakosheje rimwe gusa mbana nawe sinakongera gukora ikosa ngo nsubirane nawe rero wavuga ngo Kamariza ni umurozi cyangwa sutabivuga njyewe ndamukunda kandi ibinyama byawe rwose ntabwo byamagarika kuko sinumva amabwire. Liliana ati nari mbizi rwose ibyo bintu. Zavy ati ahubwo itegure mu minsi mike rwose tuzakora divorce kuko ubu ngubu mbirimo ndimo ndashakisha ukuntu byakorwa kandi vuba. Liliane atari ko se Zavy nzagusaba imbabazi kugeza ryari koko ntabwo twabanye nagukunda kuko nari gushaka uwo nkunda ahubwo nyine ni kwa kuri satana atera umuntu akisanga yakoze ibidakorwa rero rwose ndakwinginze mbabarira twongere tubane kandi ntabwo nzongera rwose nushaka ujye nsiga umfungiranye mu nzu. Zavy ati keretse wihinduye Kamariza ahita sohoka. Mama Zavy ati ariko nawe wa mukobwa we rwose mbona ugira iso n'inkeya pe ubu ngubu uraribuka ubona umuhungu wanjye yakubabarira n'ukuntu yagukunze ukamurutisha ingirwa abagabo si ngiye wishimira kugira bakazana b'abakene nka Kamariza pe ariko kugira ngo Zavy asubirane nawe njyewe ubwanjye rwose namusezeranya na Kamariza bakabana rero bikiri mu mutwe wawe wumve yuko bidashoboka ko wasubirana na Zavy.
ubwo papa Zavi nawe atibaye byiza ubwo wasubira iwanyu kubera yuko Zavi we ntagakira uwawe, kandi nkibivuga uhiturara witeguye ejo uzasubire kwa so na nyoko, birumvikana ko ugomba gusubiza umuhungu wanjye inzu ye. Papa Zavi ahita agenda nawe. Liliane ubwo yasigaranye na Zavi arimo kumbwira ati subwo mama wambabariye basi wowe ukanyumva, ngiye ko nkunda Zavi nubwo rwose namubabaje. Mu byukuri nago namubabaje mbishaka, kandi rwose niyatamba barira sinamwifuriza yuko abana n'umukobwa rwose nka kamaniza kubera yuko numurozi. Mama Zavi atari kubundi ubwo ibyo ngibyo uri kubibwira ndi, ninda kubwiye ko ngiyewe natega amatwi umukobwa winjije nkawe. Liliane ati none se basi niba utangiriye impuhwe wazigiriye umuhungu wawe ko kamaniza yamuteguriye ibibi byinshi birutwa no kuba ngiye namucinya imincuro zirenze imwe. Mama Zavi ati sushatse kuvuga iki? Liliane ati kamaniza yabiyeretse uko atari, kandi rwose ntunyize ruzabona yuko ntakubeshye. Uriya mukobwa yazanye hano no kuroga. Mama Zavi ati nabyemezwa n'iki? Liliane ati wenyizera mu minsi mike nzaguha ikimenyetso kizabigaragaza. Mama Zavi ati sawa uzabinyereke. Liliane ati basi se nimwereka yuko kamaniza ari umuntu mubi uzamfasha kuba nasubirana na Zavi? Mama Zavi ati cyane ahita agenda. Liliane asigara yivugisha mutima ati kamaniza nubwo ntazi ahanari ariko agomba kugaruka hano rwose mu minsi mike ya kugira ngo ngire ikintu nkora ubundi Mama Zavi amfashe gusubirana na Zavi. Kibabaza mu buzima kanashingura umutima nko gukunda n'ukundwe nko gukunda n'ukundwe. Hagati aho tugarutse kuri kamaniza cyangwa se Linda yari akiri kumwe na papa wa Liliane barimo baganira bishimye rwose ubona yuko wagira ngo ni umwana na se. Papa Liliane ati none se kamari aho wabaga n'abakene kuki ubundi bakwise kamariza ukemera? Linda ati ntabwo nzi impamvu banyise nyine iryo zina ariko ntacyo rintwaye. Papa Liliane ati naryo ni ryiza pe, ariko uzi ukuntu nahoraga nkurota mu nzozi niregwaga mfite umujinya kubera rwose Liliane ibyo yakoreye Zavi, ariko naryama nkarota mbona umukobwa wanjye mwirengagiza ko mama wawe yambwiye yuko wapfuye ahubwo ngasenga nsaba Imana ngo byibuze tuzahure none byabaye. Ndumva nishimye rwose ku buryo nabwo ibyo mfite byose ahubwo ndagusabye nsaba ikintu cyose wumva ushaka. Nyagasani Mama Rema ahita yinjira maze ati ndabona mudashaka gutandukana rigamenya hari muri burarane. Papa Liliane aterega numva nishimye nubwo wambeshye ariko warakoze kumbyarira umukobwa mwiza nk'uyu nguyu. Ukuntu se cyagiye Rema yagize ikibazo nawe yari ahari turimo turamushinja tutazi yuko disa ari umwana wacu. Kamari nakubwiye ngo nsaba icyo ushaka cyose mwana wa. Linda ati ntacyo. Mama Rehema yarebye Linda nabi amucira n'agasira avuga gacya ati wavuze imodoka n'inzu wagikobwa we. Papa Liliane ati okay ndabyumva nyine nago wenda uranyisanzureho neza nka papa wawe ariko humura bizaza. Hagatonga ariko kandi nshaka ko twategura ikirori nkereka inshuti zanjye umukobwa wanjye mwiza ndetse no kwa Zavi bakamenya yuko atakiri umukozi wabo. Mama Rehema ati ese ikirori ubwo ni ngombwa? Ibyo ngibyo ni ugusesagura duhaha ibiryo tukagora n'amayoga ngo ni ukugaburira abantu kandi natwe niba ari ukwishima twakishima gutya tumeze sibyo mwana wa? Linda ati yego. Mama Rehema ati rwose ibyo birori ntago ari ngombwa. Papa Liliane ati nacyatuma ikirori kitaberega ngo nerekane umukobwa wanjye noneho na Zavi numvaga muvuganira cyane nk'umukunda azahita nabonera bamukunde cyane wenda we yakosora amakosa ya Liliane. Mama Rehema ati aha erega ndumva wamaramaje kandi si ngombwa. Papa Liliane ati ni ngombwa yewe ahubwo kamari ubu utekereza ku kintu icyo ari cyo cyose rwose wumva wifuza ko naguha nta modoka ihenze muri kino gihugu ntakigondera yewe nta n'inzu ihenze ku buryo rwose ntabasha kuyikugurira nta ruganda cyangwa kampani irenze ku buryo njye ntayigira iyawe rero rwose ndakwinginze isanzure umbwire kandi niteguye kuba naguha icyo ushaka cyose nk'amande yuko nigeze mbasha kuba nakurera. Aragenda. Mama Rehema abonye umugabo wamaze kugenda yahise yataka kamaniza cyangwa se natumva ngo ubwirire wa mukobwa we ugabanye kwipfusha gutyo kubera yukuri yasi so wakubyaye
ikindi kandi wumvise ko icyo uzamusaba cyose azakiguha. Hari inzu afite inyamata igeretse gatatu yagurwa nka miliyoni 200. Uyu mugabo kandi afite imodoka yaraherutse kugura nziza adakunda kugendamo, akigira n'amafaranga menshi cyane kuri konte. Rero icyo uzakora wowe, uzamubwire ko ushaka inzu igeretse, ugashaka n'imodoka, ndetse kandi ukaba ushaka na miliyoni 10 ubika kuri konte yawe, ubundi uzarebe yuko atabiguha. Kandi ndabiza azabiguha atijujuta kubera yuko byose arabifite. Linda ati, ibyo se nawe mwaka kugira ngo bimarire iki? Mama Rehema ati, nyine nacyo, kuko n'umuntu si papa wawe. Ahubwo icyo nshaka ni uko uzabimwaka akabiguha, ubundi ukabima. Yaba inzu n'imodoka ndetse n'izo miliyoni 10 byose ukabima, kandi akazi kawe kazaba karangiye wigendere. Nuko maze imite mbona bya nyabyo yuko wakundaga Rehema, nta n'uruhare wigeze ugira ku byamubayeho. Linda ati, ndumva ushaka kunkoresha. Wabuze imitungo y'uriya mugabo, none urimo gushaka gukoresha ngiye kugira ngo urebe yuko wamukuraho iyo nzu ihenze n'iyo modoka n'izo miliyoni. Ese niba ari umugabo wawe koko by'ukuri ukaba umukunda nta buryarya kubera icyo ushaka kumwaka ibyo bintu bye byose? Mama Rehema ati, maze rero nushake kunyinjirira mu buzima wa mukobwa we, icyo ugomba kumenya ni uko ndi mama wa Rehema nkaba kandi mukase wa Liliane. Ariko icyo utazi ni ubuzima bwanjye mbamo bwa nyabwo, rero nushake kumvangira. Umuntu aba afite byinshi ari kwipangira ku buryo ntacyo atakora kugira ngo abigereho. Niyo byasaba yuko hapfa n'umuntu aba agomba gupfa, ariko icyo umuntu yiyemeje rwose akakigiraho. Sindi umwicanyi, ariko ubuzima bwawe nabushyiraho iherezo da. Icyo usabwa rero ni ukubwira papa Liliane ibyo nakubwiye, ubundi yabiguha ukabima ugasubira iwanyu, cyangwa se ugakomeza kujya wiyoberanya nyine kwa Zavy, kandi uzagira icyo urengaho kuri ibyo byose nkubwiye. Nzakwereka yuko umutima watumye na umwana nabyaye, n'ubu ngubu nyiwe ufite nawe naguta kandi ntarakubyaye nkaba nanakwica. Nyagasani. Mama Rehema ubwo yahise agenda maze Linda disi bisigara byamucanze arimo kurira, arimo kuvuga ati, ariko se ubu ngubu abantu bose kuko bazankoresha kugeza ryari? Linda, ni njye uberewe koko no kwigira umukozi nkica umuntu? Babona ko ari njye uberewe no gukira umugabo w'abandi mubeshya ngo ndi umwana we, noneho nkongeraho no kumwaka ibya mirenge kubera uriya mugore? Mana kuko wamba bari ukankura muri bino bintu. Ubu koko iyo nza kuba mfite ababyeyi banjye, nari kuba ndimo ndakoreshwa gutya? Ariko ngomba kujya kureba Zavy. Linda ubwo yarasotse ava aho ngaho, amasari nakakomeza gucuma, maze ubwo mu ijoro Zavy yarahagaze ahantu ku gipangu ubona yuko rwose ari gutekereza cyane. Nuko hirya yaturuka Linda arimo kuza, Zavy akimubona maze ati, Kamari ni we mbona cyangwa ndi kurota? Linda ati, ni njyewe Zavy. Yahise amuhobera. Zavy ati, ese kuki wagiye utambwiye koko? Wumvaga yuko ndaza kumera gute koko Kamari? Nta nubwo utekereza yuko mba nguhangayikiye, waragiye ntiwagira uwo ubwira, none rebuje no mu ijoro. Ese nk'ubwo byagenda gute hagize ikintu kikubaho? Linda ati, nta mpamvu yo kumpangayikira Zavy. Zavy ati, kuki se naguhangayikira? Ubundi banza umbwira aho wari waragiye. Linda ati, Zavy ibyanjye ni birebire, ndumva nkeneye kubanza nkaruhuka pe. Zavy ati, nta kibazo reka tugende. Baragenda maze bakinjira mu cyumba, nuko akamubwira ati, ngaho icara uruhuka ubundi umbwire byagenze gute. Linda ati, Zavy abantu bose bumva yuko bankoresha, niyo mpamvu nifuza ababyeyi banjye wenda bo bazankunda by'ukuri nibashake kunkoresha ku nyungu zabo. Zavy ati, none se nyine byagenze gute? Ubundi banza umbwira aho wari waragiye n'impamvu yatumye ugenda utambwiye. Linda ati, nyine sinzi ukuntu nabikubwira, gusa ariko mbere na mbere nashaka kugusaba imbabazi kubera yuko hari ibintu byinshi nakubeshye. Zavy ati, ntuntere ubwoba, nizere yuko ibyo wambeshye byose kuba unkunda byo utambeshye kubera yuko urabizi niyo mahitamo yanjye. Rero rwose numbwire yuko utankunze, udatuma ndara mpfuye rino joro. Linda ati, hoya naga ari ibyo ngibyo, ahubwo nyine ni ibindi nakubeshye, ndetse kandi nabeshye n'umuryango wawe, kandi nyine mfite ubwoba yuko nimbikubwira uranyanga. Zavy ati, ariko ntugatekereze yuko nakwanga kubera yuko sinjyana na birota, kandi nta kintu na kimwe rwose cyatuma njyewe ndekera kugukunda. Nta n'ikiza tuma kandi mbireka, keretse nuramukunya nze, ariko ibindi byose niteguye rwose kubyirengagiza, n'abavuga nzabima amatwi kubera wowe. Linda ati, ese basi waza babariye wa mugore? Zavy ati, ariko se kuki ushaka kungora? Uriya mugore arikunda, ni umuntu mubi cyane, yatumye mushiki wanjye ababara,
kandi kamari nakubeshye. Umuntu wakubabaza n'umuntu wababaza mushiki wanjye Anet cyangwa se mama wanjye. Mu byukuri rwose ndakubwiza ukuri ko ntamubabarira. Rero ndakwinginze winsaba kwirengagiza ibyo bintu yakoze, kuko ubu ngubu gahunda igeze kure, njyewe na papa twasanze tugomba kuzabyishyura umwana we nyagasani. Uwo mwana we kandi ni uyu nguyu barimo baganira. Linda yahise yikanga amaze ati ngwiki Zafata nyine twamenye yuko atabyaye ariko afite umwana yareze. Rero dushaka gukurura amakuru tukamenya ngo ninde kugira ngo uwo mwana wari we tuzabiryoza, maze umugore azumva uko bimera kubona umwana wawe wareze ameze nabi. Linda ati ese kuki utagira imuwe, ubundi uri umugabo bwoko ki? Kuba se umuntu yarakoze biriya bivuze yuko utamubabarira, umutima mubi ushaka kugutera kwihorera wawuretse, ko atari ngombwa rwose kwishyura umuntu ibyo yagukoreye. Zavy ati rimwe na rimwe hari igihe biba ari ngombwa ariko ntibituma ndakarira. Yahise amuhobera maze ati ntundakarire mukobwa rwose nkunda, ahubwo we byirengagize sibyo. Linda ati Zavy mfite ubwoba. Zavy ati ubwoba bw'iki se? Nukagira ubwoba uri kumwe nanjye kubera yuko nta kibi cyakubaho Mari. Mbere yo kugira ngo ibyo bibi bikubeho nakora ibishoboka byose bikabanza bikagira kuri njyewe. Linda ati Zavy nta wundi muntu nifuza mu buzima bwanjye uretse wowe. Zavy ati nanjye nuko kamari. Linda atari cyo nshaka kuba nakubwira rero. Zavy ati nguteze amatwi. Linda ati nyine narakubeshye Zavy. Zavy ati mbere yuko ubimbwira se ntago biri bumbabaze. Linda ati birakubabaza. Zavy ati okay. Niba birambabaza rero oya wibimbwira. Linda ati oya nshaka yuko umenya ukuri rwose Zavy. Zavy ati mbabarira rwose sinshaka kumva ibintu birambabariza umutima muri aka kanya, dore nari nakubuze nkubonye nari ngukumbuye. Rero reka twishime rwose wimbwira ibintu birambabaza. Linda ati nubundi se kuzabimenya. Erega reka mbikubwira unyange hakiri kare, kubera yuko nubundi nabyumvise niba ufite gahunda yo kwihorera kuri uriya mugore nakabuza nanjye mbirimo, kuko nubwo mushiki wawe yakize iyo aramukapfuye nari kubaho mbifitemo uruhare. Gusa ariko nizere yuko uzambabarira kubera yuko byose ntago ari ukubera njyewe. Umukobwa Linda disubye atangiye kurira maze ati byibuze iyo mba mfite ababyeyi ntago mbameze gutya, nta nubwo mba narahindutse rwose igikoresho cya buri wese kugeza nubwo nisanga ndi kubeshya abantu b'inzira karengane. Yarakomeje arira cyane disikamariza maze ati Zavy nta kibazo rwose ntuzambabarire ariko ndagukunda. Zavy ati se ubundi ufite ikihe kibazo ko numva uri kuvuga ibintu biterekeranye? Linda arimo kurira cyane ati ndabizi ntabwo uzambabarira Zavy. Yahise aryama ku burira akomeza kurira cyane. Zavy ati urabizi ndagukunda rwose kamari, nta kintu na kimwe rwose ntakubabarira, ariko ndabona utameze neza, ngaho ryama uruhuke ejo mu gitondo nzaza nkurebe sibyo. Ubwo agiye kugenda Linda yaramufasha aramukurura aramubwira ati winsiga Zavy. Zavy byabaye ngombwa yuko agumaho ngo harindire yuko Linda asinzira. Bwarakiye mu gitondo cya kare Zavy yabyutse aza kureba Linda aho yamusize aryamye aramubura. Ubwo ni nako kandi Linda cyangwa se Kamariza yari yigiriye kwa papa Liliane. Ubwo nyine birumvikana ko yabyutse kare cyane cya gitondo bita igituruturu. Ubwo yari ari mu gikoni arimo gutegura ibya mu gitondo maze papa Liliane araza ati waramutse neza se mukobwa wanjye? Linda ati yego naramutse neza. Papa Liliane ati ni amahoro se ko mbona wagira ngo nakuraje ufite? Mama Rehema yitaza maze ati ariko se mwebwe mwaryamye mutekerezanyaho gute mubyutse muza kuganira? Papa Liliane ati ahubwo se kuki wowe urimo kubona turi kuganira ugahita uza kutwivangamo? Ereganya ni igihe gihagije nganira n'umukobwa wanjye kubera yuko igihe yabayeho tutari kumwe n'ikirekire. Ese ubundi mwana wa ninde wagusabye guteka? Erega ntabwo uri umukozi hano. Mama Rema ati ese kushaka kumuhindura umunebwe? Rata umukobwa n'ukora, ahubwo se watekereje kuki ushaka ko papa wawe azaguha? Papa Liliane ati yego di uranyibukije kamari, mbwira icyo ushaka ko nguha. Linda ati njye nakubwiye yuko nacyo nzi. Mama Rehema yarongiye amureba nabi ahita yisa ati ntabwo bigoye rega mwana wa,
we wavuga icyo ushaka cyose kubera yuko ibintu biriho kandi byose ni ibyawe. Linda ati okay, nshaka inzu ya etage n'imodoka nziza ihenze ndetse kandi na miliyoni 10 kuri konti yanjye nyagasani. Papa Rema yese yikangamo nuko ati ko numva ari hafi ya byose y'ibyo ntunze se. Inzu ya etage, imodoka ihenze na miliyoni 10, ibyo byose ndabifite nta kibazo pe, ariko se nimbiguha bizakumarira iki? Linda ati nyine kubona mbifite byoroshye bizanshimisha. Papa Rehema toke nta kibazo niba nyine aribyo wifuza nzabiguha, ariko nizere ko uzatangira kunyita papa kuko rwose bisa naho nzaba nguhaye byinshi mu byo ntunze. Papa Rehema ahita yigendera. Mama Rehema taha ukoze akazi keza sha, namara kubiguha ubwo nyine bizahita bibi byanjye ubundi we wikomerezi. Ubwo Linda yari imyoje maze ahita agenda. Mama Rehema asigara yivugisha mu mutima ati kunyimyoza se sha byambabaza. Ngiye kubona amamiliyoni ntavunikiye none uranyimyozaho? Nimbona bibaye ibyanjye nzahita fata utwangushye mve muri uru rugo kuko n'ubundi sindwishimira. Reka tugaruke kuri Liliane nyagasani, ubundi yitwa Lili yanga umuntu umwita Liliane ahubwo namfata azamvuna. Ubwo yagiye kwa Chris arakomanga undi aramukingurira maze Liliane ati Kri umeze utese? Chris ati meze neza, ni amahoro se kuzindukiye aha ngaha? Ubwo nagushaka kuntera umwaku. Liliane atarika abasore muri babi koko, waramaraye utuma ngwiye ibyanjye byose kugeza n'ubwo mbuze n'umugabo wanjye, none urandeba ukambonamo umutera mwaku? Niyo mpamvu se uhagaze mu muryango udashaka yuko ninjira? Chris ati ko numva subigize intambara nk'aho iyi nzu tuyisangiye. Liliane ati none se mu minsi mike ntabwo tuzajya kubana? Mfite n'uburenganzira bwo kwinjira mu nzu yawe uko nshatse. Chris ati wikibeshya Liliane. Liliane ati ese bite ko hahindutse musore mwiza we? Uwo nguwo ni Aneti gusa ukugize gutyo cyangwa yaranakuroze dore yuko abakobwa rwose bakuze utamenye ibyabo? Chris ati byo ngibyo ntabwo bikureba, ahubwo mbwira ikiri kukugenza kubera yuko ugomba kwitegura kujya mu kazi. Liliane ati aha, ndabona hari na karibu nzongera kubona mu nzu yawe da. Icy'ingenzi rero nshaka amafaranga. Chris ati iyo ushaka amafaranga si uyaka Chris? Ngenda umugabo wawe se ndi so ndi nyoko ndi igiki ku buryo uza kunyaka amafaranga? Liliane ati twavuganye ko Aneti uzamurya utwe twose kandi nyine kuko mwatangiye gukundana wakagombye kuba ku munsi wa mbere waramukwiyemo nk'ibihumbi 200. Rero nshaka umereze iyo umaze kumukuramo kugira ngo nyabike utazayapfusha ubusa tukazajya kubana nta kintu dufite. Chris ati ibyo kubana byo rwose byibagirwe. Liliane ati ngo iki wansenyeye urugo none nta nubwo yifuza yuko tuzabana? Uzi ko nagenda nkabwira abantu bose na Zavy ko ari wowe uri inyuma yo kuba naramuciye inyuma, n'ukuntu ugenda umwiyoberanyaho umwereka yuko uri inshuti ye kugeza n'ubwo ukundana na mushiki we? Chris ati ariko si ubundi wampaye amahoro mani, reka ngenze ukuntu nzabyitwaramo. Liliane ati nta kundi wabikemura kuko Zavy naramuka amenye ko ari we namuciyeho inyuma azarakara na mushiki we Aneti akwange kandi uzaba umaze kumwishyiramo. Ibyiza rero ni uko watangira kumurya amafaranga nk'uko twabipanze, byamara kugenda neza nk'uko twabipanze tukigendera. Chris ati sha, kiretse nk'uwasubiza iminsi inyuma nkagira ibyo mpindura. Ubu ngubu koko pe Aneti ngiye kumubeshya mukinishe kugira ngo ame ibye byose, ubundi nzamusige njyane nawe. Ukuntu uriya mukobwa se sha afite urukundo akaba agira n'umutima mwiza, ubundi uriya niwe mugore w'inzozi zanjye. Ariko byose ntabwo bishoboka kubera ikosa rimwe nakuze mu buzima ryo kuba nararyamanye nawe wa nyagasani. Liliane ati gutekereza amagambo nk'ayo ngayo ni ukwibabariza umutima Kri. Wereka dukomeze gahunda yacu ibya Aneti rwose ubyikurimo kubera yuko wakoze byinshi bitanga impamvu z'uko nyine atazigera abo wawe. Ubwo muri ako kanya telefoni irasuna maze akitaba, nuko ati kumumagara se ni iki wowe? Ngo iki umubonye hehe? Kamariza agaruka kwa Zavy, niwe ubonye cyangwa urebye nabi? Okay sa urakoze. Liliane ahita akupa nuko ati uyu nguwe nawe ibye ndaje mbikemuri. None se Kri ufashe uwuhe mwanzuro? Chris ati nyine nabyumvise ntabwo Aneti ari uwanjye nta kibazo, ubwo nyine bizagenda nk'uko twabipanze nubwo nyine bitazanyorohera. Liliane ati sawa rero, ubwo bwire mbona amafaranga yangezeho.
Amasaha yaciyeho bigeze nka saa sita gutyo tugaruka kuri Chris ari mu kazi ubona yuko rwose ari gutekereza cyane. Ubwo Aneti yarinjiye aho hantu Chris yari ari gukorera, nuko barasuzanya nyine nk'abantu ubona yuko bakundana, ariko Chris ubona ko nta kigendeye yacitse intege. Aneti ati sumeze neza. Chris aramubeshya ngo yego. Aneti ati nyine narinjiye kukureba ngo tujyane gufata lunch. Narindi mu rugo nabuze icyo nkora, nanaguhamagara n'ufata telefone. Habwo se kuki wanze kunyitaba? Chris ati nago nayumvaga. Aneti ati narinjiye kukureba rero ngo tujyane muri lunch. Ubwo Chris arimo kuvuga make ati tugende. Yarahagurutse maze Aneti ati ariko ndabona wagira ngo ntabwo umeze neza, byagenze gute? Chris ubwo aricara maze ati ya nibyo ntabwo umeze neza ariko nyine nuhangayika ndaze kumera neza. Aneti ati wabaye ikise? Chris ati ane simizi niba bibaho ariko ngende amaze kwishyiramo ko ngukunda. Aneti ati none se ni ikibazo? Ahubwo ni byiza. Chris ati none se ko ngende umuntu mubi kandi weho na Zavy mukaba mwizera yuko ndi umuntu mwiza? Aneti ati oya Kri, ntabwo uri umuntu mubi kuko sinari nakumvaho ikintu kibi. Ndetse kandi na Zavy mumaze imyaka myinshi muri inshuti, nta kintu kibi rwose ndumva yakuvuzeho. Ni nayo mpamvu yanabonye yuko ari we rwose unkwiriye kuko nyine uri umuntu mwiza, kubera yuko uburyo Zavy ankundamo mu by'ukuri ntabwo ari kunshakira umuntu utari mwiza. Niyo mpamvu yahisemo we Kri. Chris ati eh none se ufite amafaranga ko nshaka kuyama? Aneti ati amafaranga se kandi uyashakira iki? Chris ati mfite utubazo twinshi nshaka gukemura, nyine muri make urebye mfite inzu ndimo ndubaka yanjye nawe tuzabanamo. Ubwo rero nagira ngo niba ufite amafaranga uyame, ariko niba utanayafite nta kibazo rwose sinkugore. Aneti disubiziraga uyu musore ati niba ari ukubaka inzu ni byiza kuko nyine urumva ko ariyo tuzabanamo, rero ntacyatuma ntayaguha. Rero mfite amafaranga 100,000 nagendanye, naho andi rwose ndaza kuyakoherereza, ariko nta kibazo reka menguhaye ayo ngayo mfite. Ubwo yakoze mu isakoshi yakuramo aramuhereza, aramubwira ati ndaza kukoreza ayandi 400,000 mfite, kandi nibinankundira nzashaka n'andi nyohereze, ariko rwose iyo nzu yuzure. Chris ahita afata ya mafaranga ati kuki si uyampaye? Aneti ati none se ntabwo uyakeneye? Umusore ati kuki udatekereje ko ndimo ndakubeshya? Aneti ati oya ndakwizera nago rwose wambeshya ndabizi. Chris yamusubije ya mafaranga aramubwira ati yabike nayo nyeneye. Umusore abonye umutima mwiza uyu mukobwa Aneti afite ahita asohoka. Nyagasani Aneti byaramucanze, yibaza ibiri kujya mbere kuri uyu musore biramuyobera. Tugaruke kuri Zavy rero. Linda yari yagarutse araza arinjira mu nzu asanga Zavy na mawe rwose we baricaye, maze zafata Kamari uvuye ko nakubuze. Kamari zati hari ahantu nari nagiyeho gato. Mama Zavy atari ku bundi bitebyaye umuko gusigaye wisanzura cyane, wagiye utavuze none ubu ngubu wigarukiye uko ushatse? Zavy ati mureke mama, ahubwo nshaka ko akazi ka hano mu rugo akareka nkamushakira kandi kazi kubera yuko tugomba kuzabana ameze neza. Mama Zavy ati ni igitekerezo cyiza, wenda nanjye nazagira umukazana usirimutse. Linda ati nta kandi kazi nshaka, nzakomeza nkora akangaka. Mama Zavy ati ariko wikabya, ni he wabonye umuntu wanga akazi kazima ngo azakora akazi ko mu rugo? Linda ati ahubwo nyine hari ikintu nshaka kubabwira. Zavy ati ubwo icyo ni igiki? Linda cyangwa se Kamariza arivugisha umutima ati mana yanjye ngiye kuvuga ibintu byose mbabwire ngiye wa nyawe. Ubwo nyine niba Zavy atari uwanjye anyange, ariko reka nize ariko baraza kunyumva bakumva yuko ari papa na mama bankoresheje. Linda ubwo yaratangiye ati nyine Zavy narababeshye njyewe. Ubwo atararangiza kuvuga, papa Zavy ahita aza maze ati mbega ubunebwe nirirwanye, niba ari uko ntacyo ufite cyo gukora niko Kamari bite ko wari waragiye utavuze na mahoro umeze ute? Linda ati meze neza. Papa Zavy ati Imana ishimwe, ahita yicara. Nuko ati ese ko we na Zavy mutagira ngo mubane sha, ubundi mutegereje iki? Zavy ati ariko Kamariza afite imyaka 20, hari ubwo byemeye se kubana n'umuntu atageje imyaka 21, gusa ariko ni muhumure ejo bona Zavy ageze 21. Mama Zavy ati Zavy banzo wane divorce na Liliane ibindi bizaza nyuma. Papa Zavy ati si uwo mukobwa ntago arava hano? Mama Zavy atajya hehese? Arahari rwose nta gahunda afite yo kugenda, ahubwo ibye ni ukwirirwa abeshya n'abeshyera Kamariza.
Njewe rwose uriya mukobwa Liliana nantera ubwoba pikubera yuko buriya umuntu uvuga ngo abandi bantu nabaruzi abari we murozi. Ubwo muri ako kanya akimuvuga Liliana itinjira maze ati nta kibazo nshobora kuba ndi umurozi, ariko uyu mukobwa we arandenze kubera yuko nago yaje aha ngaha agenzwa na kamwe nyagasani. Zavy ati Liliana, nakubwiye ko nashaka kuzongera kukumva uvuga ubucucu nk'ubwo ngubwo imbere yanjye. Iyo uvuze ikintu kibi kuri Kamariza ni njye uburimo kuvuga, rero ndagusabye cunga amagambo urimo kuvuga ahangaha udatuma ngusohora nabi cyane nka gucira nka shikarete yashizemo uburyohe nyagasani. Liliana ati nushaka unuke ariko uyu munsi sindaceceka. Kamariza ni umurozi. Linda ati njye ndi umurozi, ari njye nawe ninde wigize umusazi kugira ngo aze hano, ubwo umurozi ninde? Liliana ati hanyuma se ninde wandoze ngo mbe umusazi? Ariko menye ukeka yuko hari nakuzi neza, wewe wabeshya abantu bose ngo witwa Kamariza kandi witwa Linda, uraza wigira umukozi wo mu rugo kandi uri uwo mu bakire, ubwo niba atari ibanga ugenzwa n'iki? Ahubwo wewe nureba nabi ndagutwika uri muzima, kuko n'ubundi uri umurozi mubi cyane. Papa azafata umurozi niwe Liliana, nongera kukumva utuka Kamariza ngo ni umurozi. Umurozi niwe wababaje umuhungu wanjye kandi we yaragukunze by'ukuri, ahubwo si ryo n'icyari ry'uko bakundana. Wikwirushya rwose nago mwasubirana, kubera yuko ubu ngubu nawe undi mukobwa mbona ubereye umuhungu wanjye uretse Kamariza. Rero ibyo ngibyo byose urimo kuvuga byivugane, ubigumane muri uwo mutima wawe, umutima wagira ngo ni mukushi, utugabanyeho izo nduru urimo gukomeza kutuvugiriza mu matwi. Liliana ati Kamari, niba utari umurozi kuki uje ugaca mu gikari nk'aho wagaciye ku irembo kandi hari hafunguye? Linda ati none se icyo ni ikibazo? Ubwo Liliana ati ni ikibazo nyine, kuko wanze guca ku irembo kugira ngo batakubona, ahubwo uca mu gikari ubanza kwinjiza ibirozi byawe uragenda ubibika mu cyumba maze uhituza muri saro urajijisha nk'aho ari bwuje. Ariko ubu ngubu tuvugana, ibirozi uvuye kuzana biri mu cyumba. Linda ati urabizi neza ko biri mu cyumba? Liliana ati cyane rwose. Papa Zavy atubize ute? Liliana ati niba muzi yuko mbabeshya muze mu cyumba cye murebe. Zavy ati po wishaka kudutesha umwanya. Mama Zavy ati si nk'ibyo byose se, ahubwo Kamari tubwire rati ibyo rugiye kutubwira. Liliana ati mwaje nkajya kubereka umurozi mu bana. Papa Zavy ataski ndumva watunaye reka tugende. Ubwo bose baragiye binjira mu cyumba cya Kamariza. Muri ako kanya hari ibintu babonye maze bahita bikanga nyagasani. Uratekereza ari ibiki babonye? Igitekerezo cya muri comment tubwire ukuntu byumva cyangwa se uvuze ko bizagenda ubutaha. Mu by'ukuri wishyire mu mwanya w'umuntu umwe muri aba bantu bose bari muri ino nkuru utubwire ukuntu byumva, maze nanjye njye kubategura ikindi gice gikurikira. Njye wumva kuri mikoro umunsi ku munsi nitwa Alpha Sam. Murabizi yuko mbakunda cyane. Don't forget to subscribe. I love you all guys. Thank you.